Hari ingabo z'u Burundi ngo zigera ku 1200 zifatanije na FDL na FARDC bashaka gutera kicanga ngo bakaza ari 3000. Iyo nkuru wayumvise? Na mfite namakuru kuri iyo nkuru. No kuvuga ngo ku munsi wejo ahagana saa 9 n'igice. Ejo hashize ku cumweru haje abandi basirikari b'u Burundi bagera kuri 1000. Wenda gato wabita iyo nkuru y'abasirikari b'abarundi FARDC FDL wazalendo abazungu basha gutera kirori rwe ndetse na kicanga. Ya nibyo naringeze ku munsi wejo ku cumweru ahagana saa 9 n'igice. Nibwo muri santere ya Mushatsi bagiye kubona haje umurongo muremure w'abasirikari. Ariko abo basirikari baje mu byiciro bitatu. Baje mu byiciro bitatu kuko icyiciro cya mbere cyari icyiciro cya FRDC bari abapasinze muri iyi minsi. Ba bandi Perezida Kifekedi yigeze gusaba ngo urubyiruko rujye mu gisirikari akaboneka ko n'abagore abakobwa batwaye amata muri cya gihe cya za Kitona. Ubwo rero bapasinze ejo bundi. Ubwo icyo ni cyo cyiciro cya mbere. Icya kabiri cyaje n'imodoka zigera muri eshanu z'amakamyo cyaje ari abasirikari b'u Burundi bambaye FARDC uko bavuga ikirundi amakuru cyo kuri hariya. Icya gatatu hajemo n'ikindi gikundi cya FDL. So ejo ku munsi w'ejo herejwe abasirikari bagera kuri 600 b'u Burundi baza basanga abandi 200 baje mu cyumweru gishize. Urumva ari 800 wenda kubabona bitatu cyereka wenda niba bari kubariramo n'abari basanzwe. Abo bavuga b'abarundi ngo ni 1200 hanyuma babateranya nabo ba FDL na wazalendo na FARDC kabihumbi bitatu. Wenda ntago bigeze abamagana bayowe na koloneli Niyibizi. Koloneli Niyibizi ayoboye anaconda irewe muri regime yo muri FARDC ariko abo barundi nabo ngo barahari. Ya ejo bageze I Mushatsi wenda tunamenye umubare wabo ngo mbenye ngo ni bangahe. Bageze ku Mushatsi barakomeza bose bagiye aho bita kuri antene ni hejuru ya Mushatsi gusa mujya za Ruvunda kuko na M23 nayo iri hafi aho ngaho hafi rwose basa nkaho banarebana. Ubwo rero hazamutse abasirikari benshi cyane kandi nanone nk'uko mubivuze ni mu cyerekezo za kirori rwe. Uyu uyu Mushatsi ugera Ruvunda Rumeneti ukaba wagera aho bita Kagusa ukongera ugakata iburyo ukajya aho bita ku Muyange ukamanuka tujya za Kirori. Rwo urumva ni mu cyerekezo kimwe gusa ejo hageze abasirikari benshi cyane. Ikigaragara cyo ni uko bagiye kurwana kandi akaba na M23 nayo wenda yitegura kurwana. Urumva ko hari ayo bashobora kubera imirwano ikomeye. None se urabona M23 yarusikyaho? Ni kenshi hagiye hagaragara abasirikari baje ari benshi harimo abacancuro n'iki byose tukagira ngo wenda baratsinsura M23 wajya kubona ukabonera birukanga birambuye uduce wenda ntago nabara iritaraba. Reka dutegereze turebe kuko waba wihanganye gato cyane. Nanone ihangane gato amasogonda tugana ku musozo tubwire uri kubona iki niba abasirikare bageze aho M23 tubwiye ko nayo iri hafi aho urimo kubona iki? Ya ikiriho cyo ni intambara kuko nta sosiyete ihari iyi minsi ibiri wenda y'akarenge nako umunsi umwe w'ejo ku cyumweru wenda ubwo buri wese yarapangaga. Ariko ikiriho cyo ni intambara kuko urebye mu masegonda make urebye n'abayobozi abo bita ba koroneli Ruhinda bo muri batayo crap n'abandi basa nkaho bari muri iyo misozi yo hakurya basa nkaho biteguye gupanga urugamba. Urumva rero intambara irahari n'abavuga ko intambara itahari. Hanyuma gato cyane kuki iyi ntambara makuru yayo aho ari gushakirwa cyangwa aboneka cyane ari ku mbuga nkoranyambaga
kuruta mu bitangazamakuru bisanzwe nagize amatsiko ndeba nko kubitangazamakuru birimo nka radio Okapi nubwo babivuga ariko ntabwo ari cyane mu byukuri ubona batabifishira mu nkuru zishamaje kuki mu byukuri ari inkuru ziri ku mbuga nkoranyambaga cyane kandi mu byukuri ari bihe bikomeye muri Congo nimushize narabivuze abanyamakuru barabiyanangirije kuvuga ku bintu by'intambara ari nayo mpamvu ubona yuko abantu bakeneye amakuru menshi cyane kuri social media kuruta ibinyamakuru bisanzwe kuko ikinyamakuru cyose gishatse kuvuga kuri iby'intambara abanyamakuru bamwe barabafunga abandi bakabihanangiriza urumva rero buri wese agira gute agashakisha uburyo ibyo yabonye abishyira kuri WhatsApp n'ahandi ariko nanone n'abaturage bafite amatelefoni ya smartphone ura ahantu rero ari kubera intambara byari kubona agira akakirikodinga akaba arabyohereje cyangwa se agafata video akaba arayohereje niyo mpamvu muyibona cyane kuri social media kuruta ibinyamakuru bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ariko haba harimo n'ibyago byinshi by'uko hashobora no gukwizwaho n'amakuru nyine y'ibihuha atariyo ahubwo kuri social media wenda niho hakwizwa amakuru y'ibihuha cyane kuruta nicyo mvugana ibinyamakuru kuri binyamakuru byemewe na leta urumva rero cyane byo birakunda cyane hanyuma maisha akenshi tubwira kuri sukoyi ndeza kajugujugu tubwiye no kuri izi drone zishinwa drone zishinwa ngo zakarabutaka zegerejwe u Rwanda ya drone n'imbunda n'iki byose kundi Congo ihanye urubibi n'u Rwanda udusozi twose hariya muri Congo twuzuye imbunda twuzuye abasirikare kandi imbunda zikomakomeye urumva kuva ku mupaka uhuza u Rwanda na Congo na ni metero imwe nta kiyaga kirimo nta mugezi urimo muri kiriya gice cya Zagoma drone rero kuvuga ngo wenda ngo ziri kureba mu Rwanda ziri ku kibuga cy'indege cya Goma hariya hose hari ibibunda bikomakomeye ku buryo ibihugu byose biba byiteguye ku mipaka buri wese avuga ati yagize unyendereza nagenza gutya n'undi ati yagize unyendereza nagenza gutya nta gitangazo cya drone ziriya z'intambara bavuga zo mu Bushinwa kuko si drone gusa kuko hari n'izindi mbunda nyinshi reka tukurikire rero gukomeza ukurikirane tuzongera tukubaze ku munsi w'ejo ntakibazo okay, reka tugushimire rero umunsi mwiza kandi ubwo uko amakuru agenda akugeraho uragenda uyadusangiza drone zaravuzwe cyane none zaravuzwe cyane none ndabona hari abari bari kuzibazaho Wali, on ne sait pas comment.